waje nibona hige hano muri Kenya ufa ko nari maze na nkamese n'ukwezi kumumesa be noneho we turavugana kuri telefone naranyibwira arambwira ngo arashaka ko duhura mu mutwanda ibyo ntibyahise bizana Kuberako inyigisho ziza mu buryo gutandukanye ikaze mu biganiro byacu ibiganiro bikomeje kunyura kuri Kwetu Talanta TV turabaye ikaze kandi twizera ko muri benshi mukomeje kudukurikirana kandi twizeye ko ibiganiro byacu bikomeza kubafasha kugira ibihe byiza abadukurikirana bari muri Afrika ndetse no hanze mwese dukomeje kubashimira uyu munsi rero twagiriwe amahirwe yo gusura Kapo niyo tugiye kuganira nayo kubijyanye n'umurimo basanzwe bakora bakora imirimo itamenyerewe cyane ariko nibyo tugiye kuganiraho mbese babitangiye bate bageze kuki imbogamizi bagiye bahura nazo muri ako kazi kabo nibo rero tugiye kuganira nabo ariko imbere ko tuganira nabo reka tubanze tubakanya batwibwire reka duhere kuri ladies first Kinaba murakoze. Nitwa Emenye na umwami. Yego. Moko, naje nitwa Pora na Paul. Hari sano riri hagati hanyu mutavuse. Urumva, urabafuko uyu no wacu. Akora bavuze muri introduction bavuze ko ari Kapo. Kugira ngo byahise byumvikana. Sa, tagira ngo nabo ko barabibona. Eh. Aba. Kubera. Murabera ikaza. Hasi mwacu. Ajyango harizi. Murakoze cyane. Ubuzima busanzwe ubucuruzi. Ukaze ko ubuzima busanzwe. Mushinga z'ubuzima. Papa hari jewe. Aya. Akwibutse ndarinda ubucuruzi naje ndi ubucuruzi mfite studio ya nigisha umuziki mfite ishuri rya muziki nkaba rekodinga murakoze cyane mbere ko twinjira wenda dusanze muri Kapo ariko mwahuye gute mu camake kadere kuri bakwahariye abamuga ni baza batera ntambwe yange niko twahuye twahuye kera cyane kera cyane muri mirongo twahuye muri bibiri na gatandatu cyo twiga matoto hari Non è un problema. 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 Ntabwo uhita wumva ko hari icyo uva mu kubera ko twatubwira n'abana of course ariko uko iminsi bigenda yicuma ibihe bigenda bihinduka iyo bihinduka intekerezo zigenda zikubita iyo zagiye zita rimwe na rimwe noneho zigahura n'abavandimwe igitekerezo baje kukingezaho mwararangije amashuri ejo bundi 2010 na kabiri na gatatu na gatatu ya ikaba gushaka
Sinamuhakanira aho ngaho, sinamuhakanira wenda kuko nzi wenda ko afite imico mibi cyangwa wenda ko afite myiza wenda si
sinari muzi bihagije kandi na nyuma naje kumenya sanga nta kibazo no kuri afite wenda kuba mu muntu wenda yagiye n'amanenga ariko muhakanira bitewe nuko ngiye muri nge nese mvuga ati umusore shot serious abonye umuntu wenda muri urumva yarandangije ko ndisbanavuganye kera isaba no kuri umuntu yoba umugore wiwe tamuse kumubona gusa ngo azi gusa ngo n'umunyabyinshi akamapanga akatanabaje wenda mumvugishe tuganire kangahe tunamenyane mumenye azone kumbira makuru ndaba tugenda namuhakana ko nase ngo gusoresha ko ateri serious cyangwa se ashobora kuba afite ikindi kintu kiri kumupushinganya ntazi ashobora kwisanga mu kintu ntazi nyine urumva nagize izo mpungenge gusa ndamuhakanira ariko urumva ari nk'umuntu usambuzi harimo ukuntu umumenyeranye n'umuntu umuntu mubanye cyane muzi mumenyeranye ashobora kukubwira umuzi ibintu byo kuvuga rwose mu gihe kukwigaho kandi wenda ufite igisubizo cye rwose nanjye naho nakumva atari byo kuko urumva mamuziranye cyane ushobora kumubwira ati birakunda cyangwa se ntibikunda cyangwa se wenda kubera iki kintu ni wenda wanamuhakanira ukamubwira impamvu ukamubwira ati kubera impamvu iyi niyo bishoboka ariko nyine ugiye no kubitekereza akavuga ngo kabitekerezo ndebe uko byinjira amategereza bitandukanye byabarije bapagigi mu gutegereza igisubizo yego yari ifite porusantaje nka zingahe hafi ya zose kubera ko nari muzi twari tuziranye ntabwo nari mfite niwo kureba gusaba akazi nyine ufite umuntu imbere numvaga nta kibazo igisubizo yego yaraje bamubona ni ariko byakagombye nyine ariko niki wakundiye nyina w'umwana iwacu niki cyatumye muhitamo mu kuko ubwo hari abanyeshuri benshi ariko kuvuga ngo wibuke nyina w'umwami niki babibonera kuko amaze igitangaza kushuritse tubizi ntubabibona ageza kugurira se muri kantine amafaranga se nagiraga ari na noti ageza mfasha yagaza kwimurira twagiye ukina akabumbu akagutarangira akagutara wagaza ukina umupira tuzi ubu niho tumusanze amakuru nyumvira siho bakuye tubona ngo ntaho ubonye imvune nari kipeye batsinze ibitego noneho bingana Defense yari ya kosa yari kuba defense y'ukuri ariko mu bigaragara uyu wacu cyane umukundiye si mwana ni muremu ana munga ni muremu sana wa muremu sana n'ubwo bigatuma uko nabo bose gabageze bari kalagira gutya ehi nuno basanga naje nabonye kandi gabane jewe uwiteka sanga naje yaku baru ngahungu banzi gutyo ariko bibaho ariko nyine icyo namuho ni mwiza yaritondaga ijwi rituje buriya ijwi rituje yageze aririmba neza aranaririmba si ibintu kuririmba gutya yageze aririmba cyane igihe ndibuka twigeze kuva ku ishuri ryacu tuje ku rindi hitwa igahita tumara iminsi itatu tugenda gatanu mu mateka y'ikigo cyari kimaze imyaka n'imyaka ntabwo rari rasohoka dusanga uyu wacu nyine
Ariko
bakifashisha ingero n'ibintu bikeneye kugira ngo urumva natwe nanjye mfite igitekerezo nuko menya ngo igitekerezo iyi message irimo ndayicukumbura nte ibemo ikintu wenda kimara ibemo wenda muvi y'amasaha wenda icumi ikimwe wenda n'abantu makumyabiri menye buri muntu arafata rero imeze gute nifashishe kugira ngo menye ngo baratanga message imeze gute igere mu bantu kugira ngo umuntu ubire bahita asobanukirwa wenda reka tufate ko ari kimwe wenda n'ibyo ngibyo byo kubwiriza ibyo basobanuramo ibintu igitekerezo caje gute wenda mu bwana bwawe wakundaga na filime caje gute kuvuga ngo umuhugire ku rwego rwo kwandika amafilime nakundaga ntabwo ari ibanga nabayakundaga cyane ngiye avantage nabo bimwe bagureza kugira ngo wenda ukisange naragikundaga cyane nkareba nini kureba amafilime cyane tukayareba tukiri abana hari yagezeho amafilime y'abatanzaniya ba kanumba tukabareba tukareba aba nigeria nyine urumva nyine ukabikunda none kuko nkura kugira ngo ibitekerezo byo kwandika byo ntabwo navuga ko byaje kera cyane urumva ntangira muri ninjira bwa mbere muri muvi nayigiyemo ndimukinyi nari kujyamo ndi nk'umukinyi ndakora ariko nyine urumva uko iyo ukunda ikintu ubona nk'ukuntu umukinyi ugahita ubwira ati hano hantu tubigeze ngaho byari kuba byiza kurushaho cyangwa se wenda ugahita uvuga ati hari igihe umukinyi agasene kamwe ugahita uvuga ati kano gasene ko nyine bishobora kuvamo undi muvi ukakagiraho igitekerezo ariko utaragira kubitangira neza neza ngiye uganira ariko bitangiye ese ni rastiriye ubwo navuga ko aribwo nanditse ubwa mbere muvi abantu barayikina ije kumuhamagara iyo filime wanditse ubwa mbere wanditse kuki nanditse ku wambaye kirezi ntamenya ko kera niyo nanditse ko ariyo nanditse bwa mbere ni siriyezi banyuraga kuri murenge sinema wambaye iyo mpungu wacyari ntabwo yigeze ivaho urumva niyo ya mbere nanditse yavugaga ku buzima bw'ingo hagati y'abashakanye nyine ukuntu umwe ashobora kumva ko yashatse nabi niba ariko nabyita ariko atazi ko wenda akifuza ibyo urugo rw'abandi kandi atazi ibyo rwa rugo rundi nabwo intambara ruhura nabyo uko buri wese aba afite niba nabyita cyangwa moto zake niyo mpamvu twahise wambaye ikirezi ntamenya ko kera ngo se ujye utegura ibyo twita introduction development na conclusion bitegura gutegura ufite igitekerezo cya filime ndavuga ngo ndabitegura kugira ngo umenye ibi ngo introduction hazaba ibi ngibi noneho filime igera ahantu iba filime reka mbisobanure gutya kuko ibintu bintu dukora kenshi ntabwo twagira amahirwe yo kujyamo ngo tubyige tubicukumbure kugira ngo mpite menya ngo ninjya gutangira filime neza ndatangira introduction gutya urumva nanjye ibyo nkora byose ngenda ndebera nko ku yandi mafilime gusa nayo kuko ngenda umukunzi w'amafilime ndayareba pe kuko ushobora gusanga amafilime hafi ya yose nyazi mu mutwe rero bikamfasha ariko urumva ntabwo ari ibintu nize kuko wenda umuntu wenda ababyeza ashobora kureba bita batuma abakozi gusa ibi ntabwo ari introduction wenda ya series cyangwa se wenda n'iki ariko urumva ngewe ko mbitekereza ngewe iyo maze kubona igitekerezo cya filime introduction ya mbere nkora ngiye ntangira introduction kugira ngo at least umuntu ureba filime episode ya mbere ashobora kuba wenda ashobora kutamenya amenya ni wenda isano ry'abantu bari muri iyo filime wenda kuburyo mushobora kutamenya turi musaza we uyu wenda ni nyina uyu wenda ni boyfriend we uyu wenda barakorana ngewe ibyo ngibi iyo ngiyo mba numva ari nka introduction nakora kugira ngo noneho nzajye kwinjira mu kibazo cyangwa se mu isomo abantu bamaze kumenya ngo kuburyo ushobora gukora introduction mu gihe utamenya turi umuntu ibyo ari byose ni umuntu mwiza hari ukuntu filime igitangira ugahita ubona umuntu nta kintu arakora ugahita ubona ibyo ari byose uyu muntu niwe uyoboye filime niwe cyangwa ukareba undi ugahita ubona ati umuntu ibyo ari byose muri filime ashobora kuzagorana imbere yo ngiye kutarumva ko iyo ngiyo ari introduction agomba kubanzaho rero noneho rero nyuma y'iyo introduction hakurikiraho kwerekana wenda nk'intangiriro z'ikibazo hari igihe ushobora gutangira ku ntangiriro z'ikibazo cyangwa se ugahera
kumusozo w'ikibazo kwazagenderekana nyuko byagenze cyangwa se ngatangira nerekana ikibazo none hazerekana uko byagiye bikurikirana kugeza none urumva nyuma werekana amaherezo ari naho harimo n'isomo muri rusange rya igitekerezo ni ibiki bikwinspira iyo kwandika filime wende babonye nka nk'ikintu cyabaye ahantu kwetse ikintu cyabamo filime cyangwa warebye izindi ngenda gupfa byombi ibyo byose ubusa cya mbere hari igihe ngira ngenge hari ubuzima muri sosiyete uko tumeze aho habamo hamo amafilime menshi cyane mu myemerere yacu habamo amafilime noneho hari n'igihe mba ndikora nk'indi filime ubwayo ushobora kutagira igitekerezo cyabaho nk'ifilime byagendeyemo ariko bitewe cyane cyane hari nk'igihe abantu babiri bahora ba sene yabo yonyine bitewe n'ibyo wavuzemo n'ibyo wakoze gahita numva ko wonyine gushobora n'ikindi gitekerezo cya filime ibintu byinshi ibyo bigera hari igihe ubona nk'inkuru yanditse ahantu ugahita ubona nyine irimo filime nashakanye uzi ko afite iyo mpano ntabyo nari nzi ahantu twakuriye wageze usanga ntakugaragariza impano hari rimwe na rimwe yewe hakaba n'impano wenda wo guha wiyumvamo ariko ukaba utotinyuka kuyigaragaza mu ruhame ni kuko nguko ya mwavuze ko namwe musanzwe mukina filime niwe mwabitangiye ryari ese wagize ngo si vuba twarabitangiranye sibyo mbere yawe ubuke twatangiye muri 2020 cya gihe cya covid nibwo twatangiye gukina filime icyo gihe iwe yaje kutujoyininga hashize umwaka se nk'amezi angahe yari amezi ya ntabwo twamusize cyane ni muri 2020 gukina filime uri umuntu w'umugabo wubatse kenshi mu bwoko bwacu ni nkaho bitajya byumvikana cyane muri sosiyete bakiriye gute ntabaje kugucira intege bijya bisa ne n'uburari yaba abantu nyine bose bageze babirara bakaje ko muri filime twari kuba tugeze kure urumva twebwe nk'ubwoko ntitwagize amahirwe yo kuba sinzi ijambo nkoresha nimba ryo kumenya impano cyangwa kwemera impano nubwo ngo hari impano nyinshi twebwe abantu wasangaga abantu batazemera cyane bakabona ko ari uburara ariko umuzi ukuri atari bwo nimba mvuze ngo ndi ruguru kinye filime ariko wenda ubu nyine ahari ubuko biraza ubuko birumvikana ya nanone hakaba nasije nanone kugeza ubu nyine hari wowe ukina hari n'indi utokina ariko kandi hari iyo ukina niyo donge urugero nko gukundana n'umukobwa sizo abantu bo byibazaho kandi nyine mu by'ukuri twebwe ntituba tuzi ko iyo umuntu ahareba ntaza yibuka neza ko ahari hari kamera imbere yiwe hari dayirekiti imbere yiwe niyo ngo bintu wakora ni ibintu baha bakubwira ngo ukore yego sibyo aho witekerereza niyo mpamvu abantu wenda bakagombye kuzakira kuko ni umwuga kimwe n'iyindi cyangwa n'impano kimwe n'izindi ya abantu barabumvishije bamwe abandi arabampamagara kandi ati wewe iriya role genda urekane nayo hari karoro nigeze gukina kera itari nka nziza cyane ariko utarore mbi iba iyo wayikinnye ukayihetsa neza abantu nyine bazaba bakwanga abandi bakagukunda bitewe na role baguhaye nari nk'umuntu nyine w'amagambo menshi nko muri sosiyete ngateranya abantu n'umushebe noneho nahura n'abantu hanze bakakwibaza hafi kuntuka yewe ni iki
kujya baba batekereye sizo natekereje nuko arwambiye yarari muri America arambira ati wewe umbabarire uzunkoze isoni ugendurekane n'iri yarore cyangwa reke ibyo bindi kandi n'ubwo umuntu nguwo tumubwiye ngo naguheze byibura cy'ibihumbi bingahe by'idolari ubira umutahe uyi uje mu bindi uje muri filimi ewe ati n'umwaki faranga aramaze nya telefone ariko turashima Imana ko tutaciwe intege nyine na bene abo ngabo ya nakoze ni na mwana iki kintu cyo kwandika filime hari imbogamizi wagiye uhura nazo waba ufite n'ubu ngubu kasubiza imbogamizi urumva kwandika filime byo shobora kuba icyambere bisaba umwanya munini ubu ngubu ni iki kibazo bitewe n'ubuzima tubamo hano twese ibintu dukora ngo ndabikora mvuga ngo nyuma y'ukwezi bizanyigeza aya mafaranga wenda ariko ariho nshyira umutima wose ni ibintu nkora navuga ngo ari uko nibyo umwanya ku byo nkora iyo ni imbogamizi ikomeye cyane kuko bisaba umwanya munini indi mbogamizi ishobora gutuma umuntu acika intege akagera ni igihe tubara imite bitewe n'amikoro nibwo nabyita hari igihe ufite filime ufite igitekerezo cya filime ngira nanditse ariko wareba amikoro isaba n'ibintu bisaba kuko nta bushobozi kandi ikaba irabitswe gusa nta kintu gito noneho bigasaba ko twebwe bitewe n'amikoro ujya wandika filime ugendera ku bushobozi ufite uvuga ngo se ninandika filime isaba gukoresha wenda imodoka runaka ntayo mfite mbese ukirimi tukaba watereka nandike filime y'amamoto bigatuma hariho ibitekerezo bimwe hariho ibintu nyine hariho muvi imwe udashobora kwandika urumva n'imbogamizi ikomeye kuko urumva abandi bandika muvi bakazashaka ibisabwa iriya muvi naho twebwe dufite ibintu none turashaka muvi byinjira na bya bintu ugasanga ikibazo gikomeye cyane ikindi kandi none ugasanga twe dufite hari igihe wandika muvi bitewe n'umuco wacu mwiza akaba umuntu uharora akayivuga ati isi nshobora kuyikina akakwangira pe ibyo ni ibintu bibaho cyane cyangwa ukamubwira ati vuga uko nguko agahita akubwira ngo mvuge iki ngiki ngo na data kuko azabona iyo muvi ngo avuge ngo navuze gutya ibyo nyine mbese kikamba kiba ikibazo mukabanza mukacigaho mukabyumva umwe bikananirana mugahindura abakinnyi wa wundi mwamuhindure nawe yagera imbere akavuga ngo iki ngiki cyo singikora noneho mwakabije mbese ugasanga nk'igitekerezo cya muvi cyose kigiye guhindukira ahandi mwakavuga ngo singira gutya ngo ariko ngo reka tubyoroshe ngo tugiye gutya kubera ko nyine wa muco wacu uracyaturi imiti ikindi kandi ugasanga hari igihe wandika muvi dufite abakinnyi nabo nyine babikora kuba babikunze ariko si babandi babyize udayirekitinga nawe si babandi babyize abakamera mani nabo si babandi bavuga ngo ubwo ari muvi ndashutinga gutya na gutya na gutya siga isirimbo wenda ngo ndahagara hariya mbafate gusa ngire gute mbese ugasanga izo ni imbogamizi zose twese dukora ibintu twisanzemo kubera ubuzima niba ariko nabyita cyangwa se uko tubikunda none ugasanga hari igihe mfite igitekerezo cya filime mu gitabo cyanjye turagiye turakinye biragiye ayo mayitapu yose turakinye undi agiye kweditinga agize gute twarangije yajya gusohoka nayireba niyo mfite neza neza nk'isi nijoro ukabona ni muvi zibiri zitandukanye urumva iyo rero nk'umuntu uri umwanditsi uhita uvuga ati se iyi niyo muvi nicyo gitekerezo nari mfite wareba n'ukuntu cyasohotse ugahita ugira kuraje zigashira nyine izo ni imbogamizi umuntu ahura nazo umunsi ku wundi yego umaze iminsi ukina amafilime ese urabona filime z'abanyamurenge filime nyamurenge zigeze ku ruhe rwego ugereranyije n'abandi muri aka karere kubera ko aribwo tugitangira sofa tugeze ahantu heza ku buryo gutangira ni intambwe ikomeye kandi twatangiye tutari benshi ariko ubu nyine aho bigeze cyangwa se abenshi batabyumva ariko ubu nyine aho bigeze muri indasitiri hamaze kuzamo abantu benshi so iyo ni insinzi imwe igaragarira abantu benshi uko bigenda byiyongera rero cyangwa uko bigenda iminsi igenda
niko umunsi kumundi agenda haba iyerekwa cyangwa se intambwe nshaya kuva mu bwiza tuja mu bundi yego urabona abanyamurenge bumva iyo amazi kutubwira kubakinye imitekereze y'abakinye urayibona gutura bumva bari super gukina uzo ko ari abadashobora gukina role zimwe na zimwe ubona gute abanyamurenge bo gukina film no mundi nacu kira sankico nabakinye tujuru kubera ko ari mwitangira bisa nko mwitangira uko abantu twatangiye tubyumva siko nyine bikimeze nubwo ngo wumvaga gukina role wambaye isengeri ari igitangaza ubu nyine nayo uyikuramo ukiruka nta kibazo kubera ko umaze kubona ko ibyo uhakora ari byiza kandi si kuri ahubwo kurakina undi muntu ukigira we yego naho mwana urabona ari iki kikenewe kugira ngo abanyamurenge bagere ku rwego rushimishije mu byerekeye amafilimi cya mbere navuga ko ari ugushyigikirana kuko bike dufite wenda bitari byiza cyane nabyo ntitubishyigikiye yaba twashyigikiranaga byibura bya bindi bike byotera n'ababikora kuraje wenda bigatuma wenda n'abandi babishoramo ikintu kagenda neza icya kabiri navuga ko ni imyumvire ko izagenda ihinduka izahinduka wenda byo bishobora kuzatwara iminsi wenda ntazi ngo ningahe ariko bigahinduka kuko urumva imyumvire yacu nitwemera guhinduka bizoroha abenshi ntiturasobanukirwa ko nyine filime ari filime atari twebwe ku giti cyacu ikindi ni amikoro ntabwo turagira amikoro nta mikoro dufite pe y'ibintu bya filime kuko n'ibintu bitwara hari igihe abantu benshi babibonera hari akabona akantu k'iminota 15 akavuga ngo ntungu takubakinye mu minota 15 kandi mwe mwagakinye mwagakinye mwari mwarushe mwarakaye mukabanza mugatongara mukagira gute mukongera mbese ari ibintu bibagoye ariko kasoko undi akabona iminota 15 ntamenye imbaraga mwashoye muko zingana ikindi navuga ni turacyakeneye kwiga cyane ko byose ni amasomo kuko urumva nkatwe tubikora tutarize ariko byaba byiza wenda dufite nk'abantu babyize umuntu wize kwandika dufite umuntu wize kudirectinga dufite umuntu weditinga akamenya ngo biragenda gukena gutya ibyo nyine dufite abantu babyigiye babikora neza urumva byaba ari byaba birikuje ku murongo nubwo hakiri izo mbogamizi ese hari umusaruro umaze kubona kuva utangiye akazi ko kwandika amafilimi no gukina hari umusaruro umaze kubona wagize ku giti cawe mu byerekeye uburyo amikoro hari icyo bigufasha n'ubuzima gutunga umuryango wawe amikoro yo kuvuga ngo ngo biramfasha ngo menye ngo uko no kwezi nzishyura inzu kubera amafaranga y'umuvi naho nabangiye kubeshe sinabeshe ayo ntayo pe nta musaruro ndabonamo muri ubwo buryo bw'amafaranga mpita mvuga ngo binjire wenda amafaranga ariko wenda hariho inyungu bigenda biguhereza wenda ugasanga kubera wenda ko biguha connection niba ariko nabita kandi urumva cya mbere wa mugani ni connection hano urumva iyo ufite connection biroroshye ko ubona n'ibindi ushobora kutabona amafaranga ahise ava direct muri movie ariko ya connection yampaye akaba ari impereza amafaranga urumva ntabwo navuga ko ari igihombo n'inyungu irimo nubwo ari nkeya nyine nshaka inatange mvuga ngo dushyigikirane urumva habayemo ikintu cyo gushyigikirana ndibaza ndabyizera ntashidikanya niyo twashyigikirwa n'umunyamurenge gusa abandi ubundi bwoko tubureke umunyamurenge gusa akagushyigikira agashyigikira undi munyamurenge ibyo akora ngenda hamye ndashidikanya ko twabikuramo inyungu nyinshi cyane Paul hari abagifata abakinnyi ba filime nk'uburara cyane iyo babonye n'abakobwa bari gukina amafilime bafite abana bataye umuco batakaye ibyo bintu byumva gute ni ubuhe butumwa wagenera abo bantu ibyo ni ibyapfu bagende bareke kubera ko iyo utumva ikintu ngo iyo utazi ikintu uzagira ngo ntikibaho tugende tumenye ko aho ubwenge bw'umuntu burangirira
harundu bwe buhera kuri ahantu bwa burangira bugafata indi ntere n'undi bugafata donc bikagenda gutyo kariyeri yawe kumufoto nk'umunyamakuru kariyeri y'umukameramani n'umukameramani urumunyamakuru ndumukinyi wa filime n'umwanditsi wa filime nubwo ngo jewe niba ntazi gukamera sintekereze ko bitabaho bibaho kandi ngomba kubimwubahira nkanamusapotinga so ubwiha utekereza ko gukina filime ari bibi ni ku rwiwe sibyo kubera ko inyigisho ziza mu buryo gutandukanye wewe hari ubwo uvuga ngo ukeneye inyigisho gusa zanditse uzubona inyigisho zawe mu buryo bwanditse undi agakenera inyigisho mu buryo bwo kureba bwa filime undi agakenera inyigisho mu buryo bw'indirimbo abo bose babaho ntiwokwikunda ngo tureke gukina filime ngo twataye umuco twese ngo tuje mu itangazamakuru cyangwa mu bindi oya ntabwo ari uburara tubatangariza uyu munsi ntabwo ari uburara n'ufite umwana uza umusaba ngo azayumva yuko ina filime adushake umubyeyi adushake atubwire ngo umwana azayumva akeneye gukina filime kandi gazotwishura umwana agayige kugira ngo bamufashe tumufashe impano yiwe ishayimunge kubera ko ubu nyine impano Gitwaza yaravuze ejo bundi aravuga ngo ubumenyi ngiro abanyamurenge ni nkaho si bwinshi aravuga ngo ababyeyi abana mubareke baje mu bumenyi ngiro gukina kabumbu mu gukina filime itangazamakuru ubufotografi n'ibindi nk'ibyo bitandukanye abantu n'abamiliyoneri bazakora ibyo bintu twebwe gusa tukama tuje hariya gusa ni mu ikanisa dore ni ikanisa kandi tuzaturita ubwo tuba kuri rutari turi abakozi b'imana so abantu bagende bareke impano nazo zikore yego hari icyo wakongeraho kuri ibyo yunganisha abafata gukina filime nk'uburara nk'iki n'undi urumva umuntu utarabyumva si bunamubwira icyo kugira ngo bimuveho gusa ariko njye ndize biterwa n'imyumvire urumva kera natwe nda ntitwabyumvaga ariko turi kubyumva njye numva rero twabaha igihe kuko byanga bikunda nk'ubyo yaravuze ngo ababyeyi ubungubu hari umubyeyi kuvuga ngo umwana wanjye akunda gukina filime mwamufata agakina filime niba umubyeyi atinyuka ko ukumva hari umubyeyi kandi wenda utari muto ukubwira ngo umwana wanjye yifuza gukina filime mwamufasha ni ukuvuga ngo bihita biguha icyizere ko noneho ababyeyi batangiye kubisobanukirwa akumva ko gusa ikibazo ubu tugifite ni mu bantu navuga bakuze cyane kuko n'ubu ushaka umukinnyi ukinisha ukuze kandi turabakenesha tukabakena bigatuma filime isubikwa kuko mwabuze umukecuru mwabuze umusaza nta bantu bakuru bajya babyumva mbese abantu bakuru bari muri filime ndango ni twebwe kandi muza muhinduka abasaza n'abakecuru nitwe bakuru turi muri filime niba ntibeshye kugeza ubu ngubu izonze ariko ubwo urumva njye mvuga ko abongabo batarabyumva ni ukubaha igihe igihe uko kigenda niko imyumvire abantu igenda ihinduka kandi umuntu uri hano uko abyumva si ko umuntu uri ku ndunda ari kubyumva biratandukanye rero bitewe n'aho umuntu ari n'igihe harimo yumva igihe aricyo cyonyine kizagira kizamufasha gusobanukirwa uri umumama ufite abana urubatse ese ibintu ubimanaginga gute mvise ko kwandika filime bisaba umwanya wo gutuza gutekereza gusoma ibintu bikorana gute n'inshingano z'urugo biragoye biragoye ariko ibintu byose nyine ni management niba ariko nabyita urumva nyine uyiha gahunda nyine ukamenya ngo ndapanga gutya wenda ndacuruza uyu mwanya aya masaha wenda abana bari ku ishuri nanjye nabona umwanya wenda amasaha ngaya ngatekereza kuri iki kintu nshobora wenda kwicara nkareba filime wenda yagize gutya muri aya masaha cyangwa isaha imwe urumva ibintu byose urabipangira kugira ngo hatagira ikigongana n'ikindi kuko utabipangiye byagongana kandi byose urumva ni ibintu bigomba
kuko ndagira kuri iki gomba gusigara inyuma niyo mpamvu ravuga ngo bitewe na gahunda zanjye nuko nzizi mfite uko ngenda nzipangira kugira ngo bitinjirane nta nari murasanga atubuje inshingano zo mu rugo kobera akazi ari oya yahubwo urumva kobera yako tuba tuziranye twese kariyeri ari zacu uramwumva ta nakumufasha kamufasha Abara mlaka. Abushe gukira. Eh kuri. Eh. Tu bidak. Non lo so se. Eh. Nibyo. Turuzuzanya nyine muri byo muri ubwo buryo. Umuntu niba muri abakinyi mwese. Uje mbere. Ni ukora bacanga mukada gasanga batunganije ni na mwana ni kauta kauta nyuzo kauki chongera oya eh makuru nyumbiye n'impamvu bintangaje ubwo nuko narigeze byokongeraho ntago rakongera kuko ari bwo ntubyumva nibyo ariko urayibonye ndabibonye muri film ino akabazo wenda kanyuma mubona hakeneye kugira ngo impano ziri mu bana b'abanyamurenge wenda abantu batumva cyane kugira ngo umuntu agereho atungwa n'impano yiwe muragenda mugisubiza mwimbi duhere kuri nyina w'umwana kugira ngo noneho impano ufite yabi yo gusetsa abantu yo gukina umupira tugere ku rwego ushobora kudutunga nkuko ayandi moko usanga batunzwe n'ico kintu murabona hakenewe iki cyambere no kwitinyuka wo ufite impano kugira ngo uyishire hanze n'abantu bayimenye cyakabiri kuri society umuntu ashize hanze impano yiwe society igomba kumushigikira kamu supporting aho ubona ko agomba wenda hari amasomo kibura kumufasha wenda uburyo yabona ayo masomo naho undi ufite impano akemera ku quick bese kwihugura muri ya mpano ye kugira ngo ikore kuko impano irakora na society kamushigikira numva ibyo bintu bibiri byabonetse witinyutse ukerekana impano yawe natwe tukagushigikira iyo twagushigikiye no kuvuga ngo harimo abakwibwira ati wenda hano hantu wakosora iki cyangwa se wakwiga iki ngiki nawe wenda ugashaka kwiga ubumenyi burushijeho cyo genge niba ibyo bintu byombi bihari ushoze babwabonetse tayara kuko nagushigikiye nkavuga ati kwe tutaranta bafite nkunda kino kiganiro cyabo nge nifite ubushobozi ushobora kuvuga ati wenda umutumi rwanyu nge nzajya mugurira amazi buri gihe undi wenda nakavuga ati nge nzajya mbaha transport mugiye gushaka amakuru ndakavuga ati nge naba bita n'ubushobozi kwa ati ndeka mbagurira imodoka izajya bafasha nibwira ko twashigikiranye kuko ubushobozi si ngombwa ngo ubonere rimwe witebuza gucya wenda miliyoni y'amadolari kwita aho ngaho ni buke buke uko abantu bagusapotinga kandi na morale buri bikene ku muntu ufite impano iyo utangiye gukora ikintu umuntu agatabwa ati se kuri uriya bari mu biki kuguca intege biradekoraje ariko iyo umuntu akubwiye ati wakoze neza kabisa koraje ibyo ni ijwi rya shitani niyo umuntu akubwiye gutyo ejo cyangwa ejo bundi byanga bikunda urongera ugakora ukavuga ati kubera ko kanaka kubera ya morale gusa guteye hanyuma ikindi ku bantu navuga ko bamaze gutera imbere mu mpano mu bwoko bwacu niba umuntu ari umukameramani abizubereye niyemere guhugura wa wundi ukeneye kuzamuka amwereke ati hano wanyura hano na hano na hano niba hari uko nabigenje nkaba nabona support iturutse wenda kuri ku muryango utegamiye kuri leta hajya runaka ndeke gushaka gufunga kugira ngo hatagire undi muntu ugerayo ndeke kwikubira ni kwikunda niwe ko nabyita ni nemere gufasha wa wundi wundi uri kuzamuka mubwira ati wabigenza gutya na gutya na gutya wabona support turusanga niba n'undi mwanditsi wa filime anganye wenda avuga ati wamfasha kugira gute ndeke gushaka kumubwira ati genda ubikore uko nguko ni nziza kandi mbibona wenda kuri mama futi navuga ati abantu bamaze bafite uburambe bafashe abandi bafite impano zikiri ntoya ubusa ibyo ngibyo ni ibyabo ibyo ni ibyabo ariko biterwa n'ubushobozi niba umuntu nta bushobozi afite turizi twese ntituyizi se icyiza cy'abanyamurenge no ntutwe turaziranye umuntu aza kubwira akakubwira se naki ugahita umenya ngo uyu muntu ni wahana hari igihe umwana aba afite impano ariko bitewe ko nta bushobozi afite ikamupfiramo
numva rero nundi yo supportinze umuntu ni yatagwa amafaranga akazakora cyakintu aka bikamuhira bya iyo ari umuntu muzima ufite ubwenge ntago ushaka kukwibagirwa n'umudushumbwa niyo mpamvu uvuga ngo bishobora kubikora neza yana nta nyungu gamije runaka ariko niyo uta wa mugisha we wamugeraho biba ari sa ku giti cyanjye ibintu byose gasaba amafaranga abagabo umwe nabakikuye naho mwami niyihere kufite wifuza kugera he muri kariyeri yawe y'umwanditsi w'amafilimi kusa kuda fichiri oya sicambuze nibyinshi ntabwo ari kubona ibyinshi tanga igiceri usanga hari umuntu utegereje kuri tibu kuri tibu kariyoni y'amadolari mbwa niwawe kandi tibu buri wese aba afite inzozi ziwe ariko inzozi zanjye njyewe ubwanjye cyane cyane nibona nk'umwanditsi wa filime wabigize umwuga ibyo mbivuga cyane sinkunda kuba najya muri filime cyane ngo ngaragare ku screen ariko nkunda naho mba numva nashora imbaraga cyane ya bihendi yayo nyine nka kwandika filime ku directing ku byo numva Imana ifashije kuko mbungu mba nzi imbogamizi nkura nazo hari n'igihe nibyo nababwiraga byo kwandika filime ariko bitewe ko nta bushobozi ikaba iri kando gusa numva Imana imfashije mu myaka ingahe ntazi ngo ni ingahe ishobora kuba atari uyu mwaka cyangwa se undi ariko Imana izampe kuramba wenda bizanagerwaho tubisengere cyarakemutse mba numva nyine bizakunda ko tuzandika filime tukayikora ikiti ku buryo umuntu yajya avuga izina ry'umunyamurenge bagatumva ari nk'aba bantu ngukungusho iyo uvuze ngo ndikora filime ya TZD mu matwi y'abantu bitaba ari ibintu bigize bishashe umuntu wese ahita abyumva cyangwa ku byo hari ukuntu usanga umuntu arikora filime gusa wabona gusa nabi biriya gutuma tubura n'aba Nigeria kuko wamaze kwishyiramo ko ari bo bakora industry yabo ya movie nanjye mba numva rero Imana ifashije mbona imbaraga mbona abandi bazamfasha bizagera igihe icyo kintu tukazakigeraho nk'abanyamurenge yego Paul yerekwa inzozi zawe mu gukina filime yego ese ntabirangije uko yavuze ku ruhande rw'umwanditsi none navuge nk'umukinnyi wifuza kugera he ushaka ko nkopeza kuri ngaho tabara oya ese ku giti cye awe no aho Imana izashaka mwana tuza hari abakinnyi ujya ureba ukaba wati nkeneye kumera rwego rw'uyu uyu n'uyu kera nigeze kureba filime abantu bitwa ba Jet ageze seka abantu kaba bati muza abashaurini ariko muzukuri jewe uko numva cyane nk'uko uyu wacu yavuze ibyo ngibyo mbibamo cyane navuga 80% si ukubera jewe mbikunda cyane ni ukubera gushigikira uyu wacu cyane jewe naje mfite kariyeri yanje mfite umuhamagaro uyu waje noneho jewe ngasapotinga cyane iwe niyo mpamvu ndakubwira ati mugihe nk'iki cy'umwaka wuhe filime nakinnye izoba iri muri kuri Netflix ok byoba ariko bitanabaye ntacu nti byonkanga yani mu magambo makeya jewe cyane ibi ok igeze muri Netflix uyu yayanditse igakinwa jewe ngasapotinga ni kirize buriya kirize ni kayo
Okay. Iyi film havuga nyine kutabona ibikoresho byose. Urumva je mwifaranga zanje nke nobona. Kamushigikira cyangwa niba zamushigikira twegera he aho tugeze ubu nyine maje kutureba. Kurebwa na talanta mbona. Mutana. Mutana. Sitala. Eh, kwe tutana. Je, nintambwe mugana ntuza. Ariko nyine mu magambo magufi ya. Jewe ndi supporta wiwe cyane. Kuruta jewe kumbijamo cyane nje nyine. Ya. Murakoze cyane.